Kizurori Comedy. Bo murakoze cyane, mwicare mwisanzure, mwumve ko mutekanye muri rusange. Bo ndabona urubyiruko mwese mwitabiriye, murebe no gusuhuza muzehe Gisorori, komera cyane. Ego sha. Wicare wisanzure kandi wumve yuko wisanze, uhumure, unite ubusoni. Yego mwana. Wumve yuko wisanze muri rusange. Ndisanzuye, ngiye meze nka ya. Bo urubyiruko rero rwacu muri iyi minsi, cya mbere mbanje kubashimira ko mwitabiriye. Bo hano rero mfite ingingo zigera kuri ebyiri z'ingenzi nshaka kuganira. Ingingo ya mbere, muri iyi minsi hari ikibazo gishishikaje abantu cyangwa se kiraje inshinga abantu muri rusange muri sosiyete. Urabyara umwana, muganga akikubwira ngo ni uw'umukobwa, akamukora ku bitaro ari umukobwa, akamugeza mu rugo yabaye umugore. Nta mukobwa wese ujya inuma ukibaho. Oya data wanje. Abasaza banyu bakemeza yuko koko ari ukuri, ngo musigaye mwishora mu bigabo mwabana mwe. Murabivuga hehe? Ntabwo bufite ukuri. Muri amasugi, ni muri amasugi. Turi amasugi. Twe turi amasugi. Nta suri sugi. Ndi isugi njye. Yewe we. Samusoni. Hayi wagakoba we n'ibirungo byanarapanutse, uremeza ko uri isugi? Uramburanya, waransugiye. Asugirwe n'umuhari. Asugiye urusazi iri mu mihango, kameze nk'igihore batanyuye. Ah, ibyo ntabwo byabuza kuba warapanutse, ntabwo byabikuraho da. Narengeze iki byamika. Tukiri aho ngaho. Kuza turabashimiye cyane, mwicare mwisanzuye, mwumve ko mutekanye. Bo mereye kwakira abashyitsi, reka mpande nsuhuze muzehe Gisorori, komera cyane. Komera cyane muhungu wanjye. Ndagushuhuje kandi wumve yuko unezerewe mu rubyiruko, utekanye, wumve ko umeze neza data wanjye. Oya nanjye ndacyari urubyiruko. Iyi kandi nukomerere, ni ukuri. Ndacyari umujyambere wawe. Ni uru rubyiruko, imyaka 60 ningahe se? Hari ubwo ari byinshi. Reka reka, winkurize imyaka. Nuko, Mfite bye. 16. Twari tugikomeza. Bo mwakoze kuza rero, mbanje kubashimira. Hano mfite topics zigera kuri ebyiri z'ingenzi. Iya mbere, muri iyi minsi hari ikibazo turaje inshinga nk'abayobozi: umwana ari kuvukira kwa muganga ari umukobwa, Ye. akava kwa muganga ageze ute? Ari umukobwa. Yego. Akagera mu rugo Ngeze aho hantu yabaye umugore. Oya da, reka da. Mu Kinyarwanda cyiza, nta sugi ngo ikibaho. Abasaza banyu niko bambwiye. Cyane rwose, cyane. Sugi nayo. Mwese mwicara, nubwo mwaje mu nama y'urubyiruko muri abagore, Cyane. ariko noneho ikibazo kikaba nta mugabo mugira, ahubwo mugira iki? Abagabo. Murashingira yuko tutari amasugi se? Mwaradusugiye? Eh? Ariko umukobwa uri isugi gute? Ndi isugi. Hayi wagakoba we n'imirongo ije byanarapanutse. Urasuburanya, waradusugiye. Ni nkaka nkubite nkayo gakoba, ubwo uri isugi n'ibyo birungo byanarapanutse. Gakoboka inyura, uramburanya, waransugiye. Umva, nagukuramo ibere nkarya nka kasike. Umusatsi mubi Basha. uko ameze. Iyi ni debate twaje. Waretse nkagashinguzamo ariko imoko. Gashingwamo ibiti. We. Reka nkashinguzamo imoko. Icara yawe. Ntazamenyere, bazajya bababaga ngo muri Nimba amasugi. mushaka urugamba, mujye muri Al Qaeda. Hano ntabwo ari muri Al Qaeda, twaje mu nama. Ndakuramo imoko da. Ahubwo bwanwa nabupfura. We muceceke, muganire, turi kuganira, muganire ku kintu Turabirebye. runaka. Birungo nimbigeza mu mabere. Ntaribi ubwo bwanwa sha, nanjye ndabukuramo ko nanywera birira. Bwananiye benshi ra. Nibwo inshinzi ndagaswe. We mwacecetse, mudatukanye, ntabwo inshinzi ndagaswe. Yego, twakomeje. Bo muzehe Gisorori, Rero ibintu babivuga hirya. Reka mbabwire bana banjye. Buriya baravuga ngo uvuga ikintu, urumva? Iyo uvuze ukuri umuntu ararakara. Uvuze ku kintu kijyanye n'ubusugi, mbona aba bakobwa bararakaye, kandi ngo uvuga ibigoramye imihoro ikagira gute? Yego, ikaye. None nimba atari byo, barakajwe n'iki ko mbona basaze? Nibyo pe. Aba hirya niho. Babaye nk'ibijerekani. Uwo musaza yasugiye nde? Uwo musaza yasugiye nde? Wa gakobwa we nagacishijeho utandeba gutya. Kera nyine kuri ba sogokuru na ba na baje bo Nagacishijeho kandi- wasanga mukecuru wanjye nyine nimba mwaragize gutya ngo ndebe nabi. umusaza nkukoraho rikaka. Ushobora kuvuga nk'uwakoreye aho. Ariko ako gakobwa urebye ntizi ikiganza cyawe turebe. Urebamo iki? Reka turebe. Wabitsemo iki? Uyu nguyu ashobora kuba yabikoze nk'inshuro 15. Oya, aka gakobwa. Ubigerageza Nanone kangahe? ugasanga kuri bya Urimo bindi ko nta kangahe? sugi kibaho. Umusore akamwikorera akamujyana yamugeza mu rugo ati njyanye umugore byahe byo Uzajyane cyangwa umwana wawe ntazajyane. Nanjye sinakujyana. Kajyangwa ingazi ninde ukuvugishije? Ariko ubu busaza bwitakumye, abasore ntabwo bigeze bavuga ubushinzi bw'ubuzehe, nibwo bari kuvuga gusa. Mugasazire muri bomboni. Reba ukuntu kambaye, reba ukuntu cyambaye buri N'ibigofero. bigofero. Jabune ntiwampaye. Wamubonye. Baricara cyajyana ikimotari, we nakwemera wavuga. Ewe. Ani isoni. Nshinzi ndagaswi. Ko gisa we nakwemera. Ntabwo twajyanye Bamako ejo Wenda bundi. kajyane n'impiri mu Nshinzi ndagaswi. munoza muri wese wa mabyi. Waretse izi nshinzi. Udusore twiza twacecetse mwe ntanabahera. Twacecetse. Cyagiye sinagutikwe nkagutegera moto. Mva kanyo. Umva we, atandishinguza amajyana atandicura we. Shinguza mbwa. Ugombonye uko. Ntabwo bigeze badusigura, babwire. We. Tuzi izindi. Cyacyo cyarakonje, cyabaye zarakonjeje. Ibikecuru byigendera aho. Ceceka aho Ngo ni ngaho. amasugi. Ntibazi no gukora karasujura, ntibazi no gukora ngo karasujura. Reka twikurikire. Ntabwo uzi gukora ngo urasujura wowe. Ariko umukobwa Ukurikire umuyobozi. bwasenyesa ntibwavuze ngo Ikintu umaze kubona mu bintu ugiye kwandika rero, najya menya ibyo nandika, nta bakobwa tugifite. Ntabwo umukobwa yawe. Mwacecetse. Bibuba. Uvuga icyo Nawe abahungu. Ubu ngubu ejo bundi sinabutambutseho uri guhinga hariya hepfo, mwirirwa muswera abo muhingana asa n'ampiri. Wese twamuhaye. Kura mukobwa wanjye ayiwe. Umva, reba agasura keza, urabona waryama hejuru. Umva finali kugira ngo umenye ibyo nandika n'ibyo mbara. Wowe jye nahereye nk'umuntu ujunjamye, haguruka tugiye gukora test. Yego. Abakobwa babiri. Ubundi icyo gikimaka. Nibyo. Impaka zigira ute? Zigike. Tumenye ibyo tubara. Hanyuma duhese usanga turi amasugi. Usanga turi amasugi. Nshaka kugira muri raporo. Usanga turi amasugi. Nta sugi bayikanura nk'icyuma. Nshaka kugira ibyo mbara, nshaka kugira ibyo nandika. Oya, buretse murimo Muri raporo. Baraduha umufuka. Nta sugi kibaho. Cyane. Muje Kuko guhahira njyewe hano. noherejwe n'umuyobozi. Mwaje guhagira hano se? None se mwe Ura mwaje muri guswerera hano? minisiteri. Mbese ubundi ko nda mwese muri abasaza, ninde urareba? Mbasha. Ninde urareba? mudashobora. Ninde urareba ko muri abasaza we? Ariko muranyoboye cyangwa ndabayoboye? Uratuyoboye abasaza twakureba. Mbasha, we. Ndi igisimba. Bayivuze ukuri ngo Wowe abakobwa ni ihene. Wowe ibirungo ugira mu irugu cariya. Twarasaze. Bo. Aka nako nabonye gaherera ruguru kitotomba genda. Kunanira urambona. Hagarara. Karajya kureba karareba kareba. Banza uhagarare aho ngaho. Ugenda umwemeze muhungu wanjye. Bo. Sha muhungu wanjye. Ugenda umwemeze. Kwa makeri. Mbasha muze nawe numvisha ushobora kuba ubifiteho. Ruhana mirende rwa nikote mu bagabo sindi inusu. Naka nabonye kicecekesha, haguruka. Ndekura. Haguruka. Mbona Mugende. Hanyuma Ubu sinabahereza Umva cyane. najya. Nidusanga nisugi mwene n'aka gasaza munjyanye mu nzu ngo tujye Mba we ceceka mbama. kureba. Watebeje ubu ntiyagoramye. Wumva muyobozi, hari icyo nshaka kubanza Mwumva kubaza. amabwiriza, mwumva amabwiriza. Wowe ugiye kujyana uyu nguyu. Haraba iki? Ugiye kugenda unyumvire ko ari isugi. Nurangiza Abakoresha urasohoka amatwi cyangwa umunwa? uraza umbwire ngire ibyo mbara. Undi aka gakobwa. Ariko se utambeshye urabona uyu musaza ntibashe kugira Mbabarira undebe. Aka ngaka nta mugongo gafite, nta Nshaka kugira ngo menye ibyo nandika. Konti ari igare. Igare si uri umugongo isugi, ariko ndabona rwose. No, ntacyo. Ubwo ndabaye iminota 15. Oya naze, oya ni kare. Oya oya, tukishwa hano. Genda umuhereze sha rebe ko yabasha. Oya da, agakingirizo utazari mbwakigoryi. Uko cyakigiye. Agakingirizo utazakigoryi, cyakibaye ikigoryi. Cyakire. Wowe na mugenzi wawe urambonera ngo karere ukangana n'agakingirizo. Andebera di. Arabigira ngo byirinde inda zitateganijwe na virusi itera Neza sha. Ko twumiwe. Twebwe ariko muratubyemeye ko turi abasore. Oya, turabimenya kuri bariya. Yagende sinajya gushingaho atagira akaza kugarama hejuru. Oya, niba burana natwe ndajya ku Ariko nawe muyobo Tutwara urajyana agasaza babiri muri karwaye mwebwe. rwagimpande ngo kagiye gutestinga. Oya, ntacyo uriya akabikuriye nkora. kuri barumuna bawe. Umuyobozi rero mfite Yakuriyemo. ikibazo. Murabyibuka neza ko nta sugi ikoresha agakingirizo ari ubwa mbere. Oya, ntacyo. Wabimenya gute? Oya, nyine Iyo baba bavuga kwirinda inda zitateganijwe se baba bavuga iki? Ni ibi baba bavuga. Nahise muyobozi niba biriya Kagiye bisaza kumurayo birwaye ukajyamo, sida. urakica. Biriya bisaza birwaye sida muyobozi. Niyo mpamvu agomba Wabimenya gukoresha iki? gute? Oya nyine abantu barwaye sida urabamenya. Barumye babaye. Gusugesha aragusekorera. Basha, we. Muyobozi rero. Buri munsi badusanga Virusi kwa muganga itera bajya sida. gufata ibinini. Virusi itera sida ntabwo ipimishwa ijisho. Wagiye hehe? Ntabwo urebera ku isura bwamye uko Umuyoboka ari akantu k'umwe. umuntu afite virusi itera sida. Ugomba kujya kwa muganga ukisuzuma. Ku baganga babyize. Ntabwo wapfa kwizera umuntu gutyo. Ntacyo, reka turebe hariya bagiye. Turebe, nshaka kumenya raporo ntanga. Njye ninandura sida. Ngunga. Urayinyiza. Menye ibyo nanjye. Ninandura Sida ntabwo sida ipimishwa ijisho. urayinyiza. Ubundi rwaye imwe y'ikigugu. Irongera ibinini ku kuboko kwawe. Oya mujye mu. Igihe baguhereye. Irongera ibinini. Nimugabanye iminwa reka turebe. Tuze twumva abagiye, tuze twumva abagiye. Nibuze zidatwaye Tuze sida twumva mu abagiye. menyo. Imana ikora radusha. Ayo bari kumamagara nyabusa. Ibyo ntibiri bunyice mwa bantu. Aro mwiriwe, iyi ni mujyanama w'ubuzima. Habaye iki? Ninde wapfuye? Ihutira. Sawa haye noneho karabaye bisa n'ibiki bampamagaye mwa bavandimwe. Yewe ni danje none se uwo mwana abaye iki? Yewe kandi njya kubikisha agasuka hari aho hepfo kwa Gatabazi aza ngende. Abakobwa bari abakera barabivuze ko basohore turebe. Bazana abo bakobwa turebe ko ari amasugi. Amazi kashizeho muri Ese ubwo nkawe gisorori. Reka ta, ngo ndashaje ta. Ngo ndashaje. Nyamara aba basaza. Ndagakoze. Bigenze bite se? Tuba tukirimo sha. Abakobwa basigaye hehe? Yewe ko tubasizemo imvunera. Ndagira ngo baze menye ibyo nandika muri raporo. Dore ka kandi karwaye sida. Ko tubasizemo imvunera. Ese. Barese barasohoka. Ni musanze. Mwicare. Nagiye nsanga iza. By'abasaza bibashije itoto ndagaso. Ndagiye. Mwicare mbabwire inkuru mw'abana. Usanze ari amasugi. Ndagiye nsanga izamu Nawe urabishoboye inyuma. komere. Ukubisemo umupira uramukubitiramo muri korodoro ugahinguka. Oya data wanjye wasanze se barakisatuye koko. Mba cyaci. Barabibaze. Ego ko dore izo ndayi ko Abasaza b'iki gihe nta kandare Ngo ni umusaza. Ndumiwe mana we. Barubye. Ayo intsinzi nagasa. Ariko murabibonye ko twari isugi. Ako barababaza. Dore za masugi. Bya bisaza bibashije itoto ndagaso. Ceceka ceceka sha. We. Iki kibazo ni munyabuzima ugiye kugikemura. Ibintu ntibibaho. Data wanjye barababaze se koko. Iminota itarenze 3 umunyabuzima araba ageze. None se musanze kwa gasaza kameze. Umusaza we. Bibazuye. Abasaza ba. Muraho. Nawe uri twahagera. Karibu kabisa. Karibu. Ngo icara hano. Icara hano munyabuzima. Ubu kuturi hano dufite ikibazo gikomeye cyane cy'ingutu. Ufite ikibazo kimeze Bo. gite? Tukiri aho ngaho ucecetse. Wasanze ameze ate? Yewe yasanze ameze nk'ikimene cyo muri Malawi. Sinabibabwiye. Sibyo twavuga. Ndi umukobwa mwiza w'isugi. Ngo inkoko iranyara bayireka isobe. Munyabuzima agiye afite ikibazo. Bavuze ngo ntabwo turi amasugi, nuko turababwira ati twebwe turi amasugi, ariko ikimbabaje ni ukuntu twinjiye umusaza ngize ngo ari gutera pompaje. Mwana we, ariko ikindi kimbabaje twari isugi, babihakanaga turi n'amasugi, ariko ibintu ankoreye munyabuzima we, nawe nahageze ndavuga ati Arakwangije. Mwana we, ati Bo munyabuzima Ntabwo bibaho. yadufashe udufashe. Usanze hari umwana uyu n'uyu nguyu bavuye gutesitinga. Yego. Basanze ngo amazamu yararangaye. Amazamu? Bariyemo indani mu mbere mu gikari. Mw'indani. Gucenshi. Kugira ngo udufashe nkaho urabona. Ni nka za mvugo z'iki gihe se zimwe bavuga ngo wasanze arangaye ngo nk'amarembo ya Real Madrid. Urumva nimba aba bana bariya bakuru bameze bate? Umva ra, basanze Twarebye bato dufunze muri bo. neza. Nizo za mvugo z'abana b'iki gihe nyine. Bato muri none turagira ngo dufashe. Tubwire ikibazo cyawe. Byagenze bite kugira ngo urangare kandi bavuze ngo uri isugi? Njye nari isugi, bandangaje uyu munsi aho ko babafunga. Data wanjye ni mugakundi itoso. Ibintu ni bibi. Yego nyine akantu ko kugiragira. Wahora uri guhamya yuko uri isugi none ugatekereza. Njye barambwiye ngo iyo bakubaze ureba hejuru naguta ubusugi. Yego data wanjye. Ureba hejuru bavuze ni ibiki ko nabisobanukiwe? Uraramye. Uraramye. Ugaramye ureba. Mu gisenge. Kuryama ugaramye. Ureba mu Yego mabara. data. Kugira ngo dufashe Munyabuzima tubwire nawe. Icyo gihe umukobwa babaze agaramye ata ubusugi, aba ari umugore ahubwo arusha ubugore abagore. Twakitahira. Ahubwo ubwo Twakitahira. Mwirinde sida mwa bana. Oya, Mwirinde sida, inama ibageraho. Ko batubaze se bakubwiye ko badusanzemo sida? Oya ni mugakundi itoso. Urakoze cyane. Ariko akandi kabazo. Yego. Uyu ni umusaza ushaje bigeze hari ufite ubwanwa bwajemo imvi. Abaguha akajyana inka ari kubaga. Ni mwebwe mwaba mwabishyira bajye bababaga. Oya twari tugiye guteza Inama. Nibyo biba byahinze bimeze nk'ibikiga. Inama nabagira mwa bakobwa ngo dore muracyari batoya, mukoreshe udukingirizo, mugerageze kubaho nyine mu buzima bworoshye, ariko ntabwo mbabwiye ngo mujye mugera mujye kubagana nta bukingirizo mufite. Dore niyo mpamvu batera amasugi. Dore se kubagana ufite ubukingirizo biremewe? Yego. Iyo kwirinda byanze. Iyo kwirinda byanze. Erega munyabuzima. Ufite agakingirizo ntabwo uta ubusugi. Urabuta. Munyabuzima n'ubundi yagira reka twigirire. Noneho njyewe Oya, icyumweru nari oya, Gadi. kirarangiye. Ntabwo ari byo. Umva rero boro zacu ni izacu. Sha mwa bana mwe muranshimishije pe. Ibaze ko nanjye ubwanjye nasetse. Oya guseka niba bitureba man. Dukeneye inama za Nkeneye inama z'abajyanama kuko muri umujyanama agomba kugira gutya akabagira inama ifatika. Niko se muko we ako nimuka kahise nkajya mbabwira akantu ngo murakare nyabusa. Dore ndi umuntu mukuru murabibona, ndi umumama ndakenya nanjye abana uko mbagira inama niko ngira inama n'abana banjye. Oya data wanjye. Yego. Ikintu nshaka rero ako se wowe bakwita ndera? Uko nitwa? Nitwa Niyigira Imbabazi Cynthia. Niyigira Imbabazi Cynthia. Cyane. Bayigutereye muri position se nyabusa disi. Ushinzwe kumenya se iyo bayinereyemo. Iki ni ikirayi. Naba mfukamye, naba nsutamye, byose ni polisi. Ni ukuvuga ngo uyu yarabimenye. Yewe agiye. Gahunda ni iyanjye agomba kuyikoresha we. Aba rero ngomba mujye mukoresha udukingirizo mwa bana. Ariko se wowe utaragiye, wowe bayigutereye muri position ra. Njyewe bayineye muri position. Yari imeze.